siwoka mutabazi bamukubita inkye pfiri ko barishimye benshi birwa muri za ruswa bakajya gusinda bakavuga ngo turi uzicondi cyo cyangwa nubwa mbere muze ku bintu bya perime ariko ibintu bya perime birimo ikibazo polisi yigaye kabisa dani munyuza na muhoranyi wa mugore rujene mwese kabera mwese mbahaye zero hari abantu benshi babuze akazi babuze imikorere kubera musa n'abafunze sisiteme yo ku umwana akarangiza secondaire iri mu bintu yiga akarangiza secondaire arangizanyije na provisoire agasigara ashaka technical knowledge yo kugira ngo azatware imodoka sibyo wenda akaba aribyo bibarizwa muri polisi ariko ibyo bya za provisoire bikajya tubyigira muri za humanity ashyigikire people's party ushaka ubutegetsi hanyuma izo za perimi abantu birirwa badukangisha ngo nabo ngo perimi ngo biragoye ngo ni ukwandika muri sisiteme ngo ukandika mu yindi ngo perimi zajya muzibona perimi tuzajya tuzibaha kabisa upfa kuba wize karya nkubwo ibyo tuzabibwire perezida Kagame nabyo niyo uzabikemura barazi barambwira ati babonye akazi muri ntabwo diplomate utagira mu perimi uboherereza irangamuntu yawe ejo uzaze gufata perimi ese uba mu gihugu nta butaka nta gishoro nta kazi nta cyangombwa uri aho ngo wirirwe ufite ikidiporome gutya gusa zemutero zawe buri gihe cyo muri Nigeria nta butaka nta mugore nta mwana hari igihe ureba nta business nta kazi wenda ushobora no kuvuga afite nta kontara bakwibukana nka mayibo wumva uri no kwa ngofero reka ntibe na ngofero use niba ndo kwa ngofero ko se usoko kureba musigiye ubutaka no wenda kiremera aho tundi kwangiye kubaha ikaze inshuti bakunzi b'umwenegihugu we ari nako tubifuriza kugira ibi byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi reka twongere tubahe ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi baba tugiye kuganira ku ngingo zitandukanye turaza kubabwiraho muri iki ikiganiro ngo ari nako dusaba buri wese ndetse n'abadukurikira gukomeza kudushyigikira mu biganiro byacu bya buri munsi mutanga ibitekerezo umusanzu wanyu mu bitekerezo urakenewe ndetse n'ibindi bitandukanye mugakomeza kugenda mubana natwe turi kumwe na Jarike Musana tuguha ikaze urakoze cyane eh mbanze nsubiza umuntu nabonye anyereje comment ngo Rwanda ngo ntabwo rwabona ubushobozi bwo kurinda buri mu Rwanda ruratekanye fine ariko ngo ntabwo rwabona abapolisi bo kurinda buri muyobozi abantu nk'aba bafite ikibazo cyo kutamenya igihugu cyabo dusuhuza abadukurikiye ugavuga ku kintu wavuze cyo guhabwa protokole afite protokole bagize ngo ni ibintu byatari ni umushoferi kandi umushoferi ni umwana w'umujendwa ubonye akazi ni umupolisi cyangwa urundi rwego rwashyirwaho wenda cyangwa ruriho rushobora kurinda abayobozi bakuru babiri cyangwa batatu nabo bajendega babonye akazi ubundi si ibifaranga bya leta si uku birirwa babinyereza mu masoko hariya gusa ntabwo leta yaburaye amafaranga protokole igarukira kuri bande hari abayobozi bakuru b'igihugu ariko bazwi bari mu nzego eshanu urwego rwa mbere rurimo famiye y'umukuru w'igihugu n'abandi bane bamukurikiye ba visi perezida b'imitwe yombi n'urukiko rw'ikirenga ba minisitiri abacamanza mu rukiko rw'ubujurire ngira ngo abacamanza se bagira protokole ntayo bagira ariko nibo bari bahikwiye nyine ni kimwe n'abaminisitiri nk'uko bari bakubiye ubwo turi kureba protokole n'abameya ngira ngo bigarukira kwa meya na ba PS ngira ngo nabo bigarukira nibo bato ameya se ubu barazigira ntabe si wibuka mutabazi bamukubita inkye pfiri nabo byahereye se ari bintu umuntu aba akurikirana buri munsi akabona ko bikenewe ariko niyo byaba bidahari byavuga ko akazi gakorwa neza ariko biramutse bihari byatuma akazi kaba neza cyane yamutabazeho mu karere ka Bugesera aye bamukubitiye ku muhanda akazi agiye kumena inzoga iyo sore ntabwo yibuka ndumva narabyumvise
ariko ntekereza ko bamenya nta protocole bagira nyine nta nibyo ndi kubwira ariko nabo bari mu bayobozi bakuru b'igihugu nawe yakamugiza umuntu niba umudaso cyangwa abadaso babiri atajye turi kuri parliament nabonye birango ni minisitiri w'abanye n'amahanga byaragoye wese unabibwiye yagiye mu modoka n'umushoferi gusa niba umushoferi ni umwihembera burya kandi nabonye ari umusivili ariko urumva wenda muri parliament yaba ari umutekano umuhanda asaba havugiye kujya aho bagiye kujya minisitiri w'ububanyi n'amahanga aba ari umuntu ukomeye nabonye ari ibintu bisanzwe aba ari umuntu ukomeye mu Rwanda umutekano uhari na perezida wacu hano sugira ngo agira escort nyinshi nk'abandi ba perezida usibye ko wenda bahagarika imodoka cyane ariko ntabwo ubona imodoka ifaru ibikiyoya ni imodoka z'amakurizera asanzwe wenda ifite uburyo ari modifiye ariko uzi nka Kampala cyangwa Tanzania perezida akagucaho iminota 50 imodoka zigenda kwe ariko ahangaha wenda wahagarika imodoka n'iki ikagenda iminota 10 biba birangiye cyane abonye Muhoza asubira muri Uganda igihe yavugaga i Kigali ari ahantu yaciye ariko agasantire kose ari bagafashe ntago hano habibikaga ariko perezida nawe yigeze kumucaho hari i Nyamirambo ngo yaragiye mu Ruhango ni muri iriya minsi ishize ubwo yajyaga gusura abaturage abonaga ko protokole iri hejuru ndetse na za ambiranse zerekeza umukuru w'igihugu ubona ko nyine ari urugendo rwateguwe kandi ubona ko buri kimwe cyose gihari mu bigomba kuba cyangwa se no mu baherekeza umukuru w'igihugu ariko ikindi gihugu cyacu ni gitoya irayoga bari binini perezida gufata urugendo wavuye mu majyepfo agiye mu majyaruguru cyangwa burasirazuba burengerazuba bari kure cyane abakeneye izo ntuza zose izo protokole zose z'amambiranse kuko buri modoka nka ziriya konvoye nka ziriya zigenda ziviyora ibintu byinshi abantu bagongera mu nzira abakeneye ubutabazi bw'ako kanya akambiranse ntiyakuvura oya abarimo buri za gisivili imodoka za polisi zisigara zibara ibyangijwe niba hari icyangijwe ko perezida ntabwo agomba guca ahantu ngo niba hari n'ikintu kitagenze neza kibaho nk'aho bagenda bihishe oya niba wenda imodoka z'imbere hari imodoka zigonze barasiga bagupimiye bikomereze nawe uzajye kujya mu bya asiranse kugira ngo bakwishyure si habaye ibyago barabigenda bite ntabwo bafite amasiranse rega ni na agisida n'indi iyo ari yose tujye dukangura abantu ariko twe naho turabyubahiriza ku buri gihugu kibuze umuyobozi uko byagenda kose ibibazo ifo fera atansiyo buriya umuyobozi w'igihugu aba ari ikindi kintu cyangwa umukuru w'igihugu perezida muri make niyo mpamvu ugire porotokole aba agomba kuzigira nyinshi ariko twe igihugu cyacu ni gito ni iminota ahantu hose ushobora kugenda ariko buriya bihugu aba ari binini aba akenewe ibintu byose kugira ngo ajye mu muhanda agende ariko twe ntagahugu gato ariko ibyo tunabiveho twivugire kuri icyo umuntu yaravuze ngo mu Rwanda ko mbere se bababonaga ubusa ubwo bucuruzi nibwo bwahoze cyane ngo bwabonetse ubucuruzi bwariyongereye ahubwo wenda babukuyeho ku bushake ariko barishimye benshi birirwa muri za ruswa bakajya gusinda bakavuga ngo turi uzi icyo ndicyo waba uri kumwe n'umupolisi biriya bikagaragara ariko perezida yigeze no kukivugaho ikintu cya porotokole sinzi ngira ngo amaboko yabo yaramugaye yari mu nama ahari n'abayobozi yaba ku nyine ya mupolisi yarasohokaga akamufungurira n'ibiki ariko ibindi se bitwaye icyo amufunguriye njyewe ntacyo byarintwaye naretse kuki bajya kwiga VIP bati security mu Rwanda hari ikintu bajya gukora training abapolisi iyo bagiye kugikora rwose ngo bazana certifika bakabyishimira ko bayikoze VIP se ninde si ba minisitiri erega ntabwo tugomba kumva ko ari abantu batoya ni ikintu tugomba kwishyiramo tukacyakira iyo ugize ziriya nshingano isinya yawe ifunga amashuri 10 icyarimwe iyo minisitiri wa edikasiyo ahubwo se niba premier minisitiri arasinya twese twirirwa mu rugo ntabwo ari umuntu ubaboroye si byo se tugomba kubyubahira tugomba kubaha iyo myanya ahubwo se hari ikintu nagiye kuvuga niba koko
iyo protokole ikenewe ku bayobozi ariko wenda leta ikaba itayikora ku cyatajyaho ibigo byigenga bishinzwe ako kazi. Oya icyo gihe byaba biri ntabwo byaba ari byo uriya ni statement uriya ni umuntu w'igihugu ako leta itabikoze we yabyitorera ariko zaabyikorera nonese n'ujyabona n'abahungu b'abahanzi baba bafite abobodyguard bambaye ibintu abobodyguard ni abasivili ashobora n'akantu kakamwica. Oya na David Ishagoriya ati ibyo ntabwo ari byo bagenderaho ariko bituma batamuderanja abantu bose si byo se nko mu birori kumwitendekaho kugira ngo utanago afite indi logike yabayabikorango araba bodyguard bigeze kwambara iniforume zajyaga gusa n'iza polisi sinzi igitaramo cyari cyabaye baze bo kuzamo ariko itegeko rirabivuga kwisanisha n'inzego z'umutekano nabo n'urwego rw'umutekano rwigenga ariko ese ko abantu bataza amategeko rutemewe ariko ngira ngo nte ntabwo bari bariyandikisha ariko nyuma baje kwiyandikisha ubundi muriyandikisha mukanaregistering uniform zayo iyo haje ikindi kigo kikiyandikisha nacyo kikaregistering imyenda isa n'iyanyu baracyanya tuvuge ushobora kuza ukiyandikisha umukara n'umweru n'ibirango bimeze gutya undi yaza akabikora bakabyanga sibyo hari amategeko burya bagenga burya tutazagira ngo nonese kuki hari za interesante yageze igira imbunda deje umuntu ufite imbunda nuko ari urwego rw'umutekano azagira kubera sibyo ziriya mbunda zabo ntabwo ari izo kwirinda n'izo kurinda abandi kurinda iby'abandi ariko buriya nka RIB imbunda iba ifite niyo mpamvu batayita urwego rw'umutekano ni imbunda yo kwirinda turimo turavuga RIB bari ubwo tunayirangiza twikomereje abantu nyine baririnda natwe tuba dukeneye ubwirinzi ariko turi mu gihugu gifite umutekano buriya ugiye nko muri Tanzania cyangwa nko muri Uganda tuvuge ufite nka miliyoni nka 30 ntabwo ushaka uzifata ngo abantu babibone ujye muri banki winjire uzikuremo usohoke ukore umurongo ugende ibirometero n'ibirometero hano umuntu arasohoka njya muri banki ugasohokana amverope amafaranga bigaragara muri amverope kandi noneho amverope y'inyagiwe biracika bazadushakira abantu bo mu mabanki nabyo biriya bintu ntabwo ari byo rimwe nigeze kujya gufata amafaranga muri banki amverope iracika ubuntu wari untumye amafaranga aranyanyagira urebye nahise buriya ko abanyarwanda burya atari abajura abantu baramfasha rwose turarundarunda turongera turapakira turakomeza uko yari mu mujyi n'ahandi hose abanyarwanda buriya abanyarwanda ikintu kibereye ku karubanda bakunda aritwararika cyane aka ari nko mu gahegeni bisambo ntabwo wabikira reka nkubwire u Rwanda ushobora kujya gukinisha ngo urayatwaye ugasanga ukagenda imbere urwana n'umuntu agahita akubwira ati we hagararaho cyangwa umutwe umeneke ibintu by'ubujura mu Rwanda byaragabanutse cyane ku mafaranga ariko ntibivanye ko abantu batwiba basigaye bibisha mu mutwe utakwibisha intwaro basigaye aya noneho gutobora amazu kwiba amateleviziyo nk'iyikamera ukayigendana bakayitwara uzi ko abantu uzareba inshuro bakwibye amafaranga ni kangahe ni gake cyane akari umuntu ugeze ku n'uburiri ibihumbi 80 gutubura byo baragutuba amafaranga iyo nyibutse anajya ahantu njye nta muntu urantuburira yaranyemeje koko namaze amasaha agera muri 5 nicaye muri Serena hoteli ibyo reka tubiveho n'ibintu byarabaye tubwire nko ukuntu bagutuburiye ese numva ntari n'uw'i Kigali ese numva nkomoka nka za Rusizi kuko ibintu umuntu yankoreye ntabwo bibaho ariko ndashaka kuyakoresha ikintu nawe uzi numva ndi buyaha umukecuru b'inyangamunda njya muri izo diru birangira nk'uyu 80 arayatwara yatwaye ati sinyine mbwira yaraguhamagaye akubwira ko agiye kugukiza urumva yaramuhamagaye mu gitondo cyane ntabwo urumva abantu bagutubura amakuru ntekereza ko hari abandi bantu mu nshuti zanjye bari bamuhaye amakuru kuko nari maze iminsi mfite amafaranga ntabwo yahamagaye nka mu gitondo nka saa moya n'igice saa mbiri numva aramuhamagara nk'umuntu nzi ngo shema bitewe amakuru
Basi ngo ni Erike, ngo Erike, ngo wa mushuti wawe Erike, ngo ni uyu nguzungura nyibuka Erike, Erike wese ngo Erike, ngo mushuti wawe ariko se ngo nawe kuyibagirwa vuba ariko umuntu rero umuntu akubwira ibintu byinshi udashaka no gukomeza kubwirira igishwa agahita ndakwibuka ubwo bitangira gutya bitangira gutya atangira ambwira ati se muri ba bana b'inshuti zawe muziranye nta mwana urimo w'inyangamugayo narangira akazi ndavuga se ugushaka kumaragira akahe kazi aturumva ndi gukorera ubugesera ku kibuga cy'indege ati ndi umushoferi basigaye bamba 400 ati ndi gushaka umuntu wundi nashyiramo turumva wakoragamo hari bosi manager yambwiye ko hari umwanya wabonetse hari umwanya wari wabonetse ku muntu ugomba gucunga stock ati rero bakeneye umuntu ufite diplome bayuze ibintu by'ubwubatsi aba ari sawa cyane bakajya bamuhemba ambwira umushahara mbara amafaranga menshi ndavuga ni meza abiri cyangwa nenda bandi boss ambwira ko bazajya bashyiraho n'uduhimbaza muziki twi 15 kuvana ibikoresho kuri stock ukabijyana kuri tele yarumva ni ibintu bifatika byumvikana narambwira ati gera ati rero ati ndangira muri babana b'inshuti zawe ndavuga se njya ku kazi sinagakora araseka cyane arambwira ati ko nzi ko ufite akazi keza ubwo ako kazi wagakora koko ako kazi nako kuvunika ntabwo wagakora ndabizi ufite akazi keza kibivuga gutyo numva arananze wenda ari kuvuga nk'umuntu nzi ndavuga ati ariko nanjye nagakora ayo mafaranga ni menshi ntabwo nayitesha aravuga ati wagakora nanjye nagakora ati reka nze mvugane na manager ubwo wabicaye nk'ahantu barimo iyo bantu baraguhererekanya iyo bantu hashize akanya bampaye nimero za manager ngo mvugishe manager mvugishije manager mabarankanga ati bite byawe ushaka dushaka akazi bambwiye ngo niwe runaka ushaka akazi degree zawe urazifite nayo yari ndazifite ati okay ati mukanya tugiye kuza gusinyisha abandi bakoze kuri Serena Hoteli ati byaba byiza nawe uteguye ibintu byawe tukaza tukaguha contract turaguha contract y'umwaka umwe wari uhari ya sinyi itatu yari amaze umwe n'igice ubwo nawe ushigajemo umwe n'igice ati witegure mukanya saa yine turahura saa tanu nari mfite ibituta mu mutwe bizinze mpita ngenda ndiyogosheshe umusatsi wose nkuraho ndagenda ndifotoza amafoto ya pasiporo utuntu twose ndatwegeranya ndatwegeranya ndangije ntega muto njya kuri Serena ahubwo ntabwo nigeze ninjira muri Serena nagumye inyuma ari aka ka Kigali muri exhibition ndategereza ndategereza ndangije ndabwira nti siko nari maze kuhagera tugeze ngeze hano hafi ya Serena ngeze ka Kigali hano muri exhibition niho mpagaze ati rindira ndaje nkuzi amafaranga wayamuhaye oya nari narayamuhaye ndari tajya kuri process yo gutanga amafaranga ati rindira ndaje muze n'umuntu ubwo ni kontabure wacu yaragiye gushakira abakozi ubwishingizi nawe agomba kukongeramo ntikiba dukoresha umuntu udafite ubwishingizi ok numva ni ibintu making asanze ndavuga ati ok nta kibazo yohana ubwo aho niho amafaranga ya mbere yagendeye arambwira ati tukwishyura 75% ukishyura 25% niyo ngaho ahise itanga 25% ubwo urumva mu ijana ubwo 25% ako ngiye kuyohereza umuti murange ubwo nahise nirukangira ku cyuma nyakuraho fasta ndaza mpita nyohereza umuntu uko nabwo urwo naramuhamagaye arambwira ati namaze kugenda watinze twakubwiye saa yine maze kuba saa yine n'igice mwajye mwohereza amasaha uno mukazi wajya ukererwa ndavuga ntiwe ntabwo nzakererwa bose ati ni akazi kawe ati ngiye kwishyura ubwishingizi rero sinzi uko ayo mafaranga nyabona sinzi uko biri bungereho waza kundeba byagenda bite simbizi ndavuga nawe kerekanya kohereza ndumva ariyo bisishoboka ati yohereza venisenke za mbere ziba ziragiye ndazohereza maze kuyohereza umuti murandyo ndiyamamagara aho ndi wa mbere wamamagaye Eric ngo bimeze bite ngo ndi mu kazi kenshi ati se bimeze bite tubigeze he ndambwira rero maze kuvugana na konabure bagiye kunshyira ubwishingizi ariko twavuganye ibintu byose ndumva biri ku murongo atoke ati nta kibazo atupfa kuzagera mu kazi rwose uzangura nk'ikazi yabyira nanyane uzama nk'icumi we humure rebana ubwo bitangira gutyo ayambira baragiye maze kugenda ndicara ndategereza amagara ya manager manager arambwira ati noneho we rindira ko nabura agiye kugaruka natwe tugiye kugera aho ngaho mu kanya n'imodoka y'akazi duhuriye muri Serena noneho nari mfite umushuti wanjye wakoraga muri Serena yari shefu w'igikoni agenda amarinjiye muri Serena mba ninywera na ka milkshake ndavuga ati mpereza mu kanya ashangiye gusinya kontara ibindi turaza kubivugana nyuma ewa nubwo gogo nicara mba nirebera na televiziyo ndi kwinywera n'akantu muri Serena ndategereza
Ubwo ngubwo babigeze saa tanu n'igice. Saa sita mpamagara manager atawurwe atari ibintu nibagiye kubwira ati ko nabura ibintu byose agomba kubikora rimwe. Ati urumva ati hari n'ibindi bintu agomba kubakorera ngo nibagiye kubwira ikintu kijyanye n'ibikoresho by'umuntu ukurikira. Turabizi wize ubwubatsi urabizi. Yose ahita yohereza. Yewa natuvuga ati aturumva ukeneye ingofero ukeneye isaro ukeneye bote. Ibintu bisanzwe ariko kuri tari biba bikeneye. Nanjye narajyaga mbyumva nkavuga ngo oke ibyo bintu ni sawa. Aravuga ati rero ibi ngibi umukorezi arabyigurira n'ubundi uzabicyura ntabwo tuzajya n'ahandi uzajya kuri tari uzabikoresha. Ati ibi ngibi amafaranga 30,000 dufitanye kontra. Sinzi abantu yambwiye masoro kungana. Yakomeza yo kwigora ubu urayohereje. Ati dusanya kontara ibiki n'ibiki ati atahubwo mbwira na mezireza ureshe uti. Umwete wambara kangahe. Byose ati ati sawa ati noneho rero ati ayo mafaranga ntiyakenewe. Ariko ngira dute zo kuyohereza. Mpamagara wa undi wa mbere nambwiye ibi bintu nibyo niko bigenda. Arambwiye ati nibyo nambwiye ngo nta mafaranga nsigaranye. Ni mafaranga ndibwohereze. Ewa nubwo hashize akanya uwo manager twavuganaga barampamagaye ambwiye ati niba rero ibyo bintu bidashoboka reka tugukure muri uyu mwanya w'akazi tuwihera undi muntu ndumva udashoboka udashobora kujyana na condition dufite. Navuga umushahara w'100,000 hejuru w'30,000. Ubu rero mwira rikosho irageze kare kugira ngo dukomeze ikiganiro. Byose mba nayohereje. Ariko kuko nayoherezaga kuri konti muri telefone connection zaranze agenda kabiri ubwo wabaye 60 na yagiye kabiri ndategereza ubwo barambwiye ati ubwo noneho birarangiye tegereza narinze byara saa kumi z'umugoroba nyitegereje aho nari nicaye narambiwe nanyweye amata arandambira ibiki byose ndategereza birarambira bigeze nka saa kumi n'imwe nibwo agatima kaje karambwiye ati ko ibintu wagukoze urabyibuka papa mbyibutse ujya nakoreraga kwa Makuza kuri ya televiziyo yacu. Ewa nagiye nibonera iryo modoka ntabwo nararyumvaga namvugaga n'umuhanda ntarebe ubwo amafaranga ni njye uyatanze cyangwa undi muntu ubwenge tuzi wowe utumariye iki ni we muntu ucekeje abantu tuziranye batuburiye bigashoboka iyo umuntu ugeze kuntuburira mufata ewa ku munota wa nyuma mbwira ibintu byinshi tugomba gukora arangije ambwira ngo mwohereze amafaranga ndavuga ni nari nsanzwe mbibona mu binyamakuru ntabwo aho ngaho wahantubura ariko iyo batarakubwira umutwe uzi ushobora kuyatanga abantu barabatuburira cyane umuntu aragutuburira ariko njye nta muntu urantuburira amafaranga buriya n'ibyo twavuga byo kwiba umuntu yakwiba ni gake umuntu yakwiba amafaranga gutya akaza akayakora akakirukanka nyine ni nk'uko kwa muri gahunda nyine mu bwenge bwinshi banaje kumenya amakuru ko hari umushito wanjye ushobora kuba warananze amakuru n'ubundi umuntu ajya kugutubura yakumenye nyine reka dukomeze ikiganiro ngo ako kabari agaciyemo ngo namwe muzagenda muduha inkuru zanyu ndabizi hari abantu benshi byaragiye bibaho hano hanze ubwo twe tugiye kuganira ku ngingo zigera kuri ebyiri turaganira ku ngingo ijyanye n'imiyoborere turaza kurebera hamwe imiyoborere myiza ubundi ushatse kuvuga iki abayobozi beza bategurwa gute icyo ni ingingo turi buze kuganiraho ariko turaza guhera muri polisi ari naho tugiye guhera twatangiye kuvuga ku bintu by'umutekano polisi ni urwego rukomeye ngira ngo hari ingingo tugeze kuvuga ijyanye no guhuza inzego z'umutekano n'uko zakabaye zikora n'inzego dufite z'umutekano ubundi twemera ko twakabaye dufite inzego z'umutekano zingahe zemewe ubundi ngenze eshatu nzi eshatu akajya hajyaho urundi ruri ekisitara rwa kane ariko ubundi inzego z'umutekano ngewe nzi ni eshatu ariko ubundi buri rwego rugira imyitwarire yarwo n'itandukaniro n'urundi hari urwego rwa gisirikare ubwo na RDF hari urwego rwa gipolisi ubwo ni Rwanda polisi hari urwego rw'ubutasi bwa gisivire ubwo ni NSS hakajya hiyongeraho n'urwego rw'abacungagereza ariko ubwo nyuma y'izo hajeho ibyitwa amarondo hajeho daso bose bita inzego z'umutekano kandi daso ni urwego rufasha akarere kubahiriza ibintu hanyuma wenda dukuye mu rwego rwa gisirikare izo nzego zindi mu kuzuzanya dukuye mu rwego rwa gisirikare n'urwego wenda rw'amagereza ngo n'abagororwa izo zindi zose zishamikiye kuri polisi zishamikiye ku mutekano ku maperereza n'ibindi byose kuzuzanya kwazo ubundi kwakabaye
ari ukuhe kuko iyo ubirebye ubona ari ibintu biri mu kajagari daso ukorana gute n'abanyerondo cyangwa se ukorana urumva uko nakubwiye izo nzego zose zigiye zisa n'aho ariko zigenda zinakurikirana nk'urwo butasi rero bwo nta n'umuntu umenya ngo ubikora gute gide kereka urubamo cyangwa ukabitegereza ukazagira uko batamera gute ariko abantu babaye mu babana cyane n'abantu mu nzego barabizi ni ukuvuga ngo mu giturage haba harimo mu Rwanda ntago ari ukubeshya barimo RDF harimo polisi na NSS basa n'abakorana nibo baba hanini bahura n'abaturage cyane burya kuko nk'uw'abacungagereza bibereye mu bacungagereza cyane abantu bajya babibagirwa ariko muri za gereza cyane ariko abo ngo basa naho bari bo bari hejuru noneho bagasa naho babaha amabwiriza noneho abo bayobora noneho ziriya nzego zindi zigasa naho zibashamikiyeho bubahiriza ibintu ntawamenya impamvu ari uko babakoresha niba amafaranga aboneka yo kubaha ubundi twakavuze tuti buriya ahantu umupolisi umwe ari yasimbura abanyerondo icumi kandi si impamya ko abanyerondo icumi batarusha umupolisi umwe se rero ubashyize hamwe simbona impamvu rero abantu ahubwo tutashyira imbaraga mu guha imbaraga polisi ku buryo njya mbona mu bihugu by'amahanga bageraho bagashyiraho amashami atandukanye inzego z'umutekano zizwi polisi kominari se wenda ikaba ari daso nk'uko wahoze wa local defense urumva tukaba tubizi ko urwego rw'umutekano rushinzwe umutekano mu giturage hasi si byo hakabaho polisi anti drugs urumva hakabaho amashami atandukanye bakaba binatandukanye bajya guhura n'umupolisi wa rwanda n'umupolisi wa anti drug n'umupolisi kominari iyi ni umupolisi traffic police igenda bigira diferanse ngira ngo no mu rwego rw'imiyoboro byatanga indi sura nziza buri muntu akajya amenya uyu mupolisi ubwo mubonye n'umupolisi ariko ndamubaza iki niba mpuye n'umuntu wambaye gutya ni ushinzwe traffic iyo mpuye wambaye gutya ni anti drugs iyo mpuye n'uwambaye gutya ni kominari bose ukagenda ubatandukanye bikajya byorohereza abantu kugira ngo baze umupolisi wese ubonye ajye mu kuguha za serivisi ngo oke noneho reka nkubarize runaka ku buryo uzajya umujya aho ahita akubwira ati oke byagenze gutya na gutya regulation izi ni izikurikiza inzira wenda n'abapolisi bashinzwe umutekano w'ibyanditswe twaza tuvuga ba porotokole b'abantu ni ibintu bifasha wamugane nk'umuntu wo muri porotokole ashobora kuguhohotera ariko ukagira aho ubarizwa uzi ngo wenda ari anda y'uru rwego niba bashinzwe gucunga abantu nk'abo ngabo ngira ngo no mu minsi ishize mperutse kujya narabivuze ngo twabiganireho wenda ndabikubwira mperutse guhura n'ikibazo ngiye kurega ahantu hamwe barambwira ngo ujya hariya kandi aho naragiye kurega ni muri polisi ngo uya ngo umuryango hariya ngo muri rwa rwego kandi ubona nari mpamagaye imbere kuri telefone yarambwiye ngo ujye hariya ahubwo ikirego gitanga kuri RIB polisi ikaza gushyira mu bikorwa baregera RIB ariko burya umupolisi ari kuri tere ni umugenzacyaha w'ibanze ahantu hose niyo mpamvu n'umusirikare burya ni umugenzacyaha w'ibanze uzarebe iyo habaye insidenti hari umusirikare yambaye inifomu afata agapapuro akandika ariko aricyo biriya bintu akoze iriya sitetimenti aba ari gukora hariya burya kugira ngo uzagende urayiburana nayo ikaguhangayikisha kandi yayikoze uri aho ngaho babyita abagenzacyaha kuko ntacyo mu bundi mwamupfa n'uwo muntu wambaye inifomu nyine arandika ukuri kuko byagenze uyu yaje yirukagunguye si byo wabibonye ute akandika wabibonye ute akandika bariya bose rero mu nzego z'umutekano ni abagenzacyaha b'ibanze ntabwo ubundi yakakwangiye kwandikira ikirego cyawe igihe biri muri iri jambo ntabwo bibaye coincidence ni muri wikendi ntabwo ubundi nyine aracyakira cyangwa akakubwira jya hariya ariko nk'ubu byaroroshye umuntu aba abizi ko ari bujye kuri RIB niho barega ngira ngo wenda twari dukomeje kuri icyo ngicyo ariko hari ikintu naho z'ingenda mbona impamvu twari dukomeje kuri iyo ngingo ngo tugaruke muri zimwe muri serivisi
zica muri polisi ariko zisa naho abantu benshi bamaze kuyinubira bitewe n'uburyo serivisi hari abantu benshi bayibona mu buryo babona ko imyaka imaze n'uburyo ikorwamo ubona ko ari kimwe mu bintu byananiye polisi kugira ngo ibijyanye n'impushya zo gutwara ibinyabiziga kugira ngo ni ikibazo gikomeye cyane abantu babyibaza mu buryo butandukanye tumuntu abona amadigiri menshi ariko ugasanga kubona perimi byabaye ikibazo ufite amafaranga wagura imodoka ariko ngo ugere ku rwego rwo kugura imodoka cyangwa se ukabona perimi usigaranye yo kugura igare kugira ngo ni comment y'umuntu nabonye ibi bintu ubundi uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga cyakaba ari kimwe mu bintu byangombwa umuntu yakaba yatunga none se twese ntidutwara amagare i Kigali wowe ntugitwara igare hari igare ryacu bararyibye ryari orijinali najyaga haguruka muri feruje nkasiga imodoka zazindi za fekefeke yahaguruka ku buryo ushobora guhaguruka kuri 30 ku kilometero ku isaha ofete haruguru igihe nabaga niruka ku buryo iriya mashini ifotora yari kumufotora ariko ubwo ni nko kuba umanuka za ahantu uzi ko nta nko mu mujyi ahantu za santire yo hejuru wenda sonative oya hariya kari agahanda kari kakiri gato n'imbere ntabwo uri ubwo ndavuga kuri uyu muhanda umeze gutya uwo muvuduko wenda umanuka peyaje ahantu nta dodani imodoka zose ziba zihuta nihutanaga n'imodoka urumva none se umuntu utwara igare gutyo imodoka yamunanira usibye gusa kubyishyira mu mutwe ntabwo byakunaniye si byo ibyo za provisoire abantu bize za masters za PhD provisoire irananirana donc ariko hari n'ibindi birimo njye mbona polisi bikorera agahimano tuku kandi ni ikosa kuko iriya ni technical knowledge uba ufite iyo ufite perimini ni ubumenyi n'ubufite icyangombwa kigaragaza ko ufite ubwo bumenyi si byo so ntekereza ko harimo ikosa niba ari na ngombwa ko byamburwa polisi igihugu wenda ko rifite izindi nshingano nyinshi igomba kubahiriza igashyihabwa urundi rwego kugira ngo tubone amaperimi mu buryo bworoshye ngira ngo byakorwa nabyo ariko icyo ndeba si urwego bikorerwamo icyo ndeba ni impamvu bikorwa nabi inyungu polisi ifitemo kuba cyangwa igihugu gifite mu kuba kubona driving license bigoranye ni inyungu zi nta zaba zirimo zindi gusa usibye korohereza abapolisi kurya ruswa ariko na polisi ikabyinjirizamo amafaranga menshi ariko mbere navuga ngo wenda ni polisi ishaka kwinjiza menshi ariko muri ino minsi none yarahagaritse no kwandika abantu ubundi yenegereza ko umuntu wese urangije secondary akagize driving license ndetse abantu bava hano mu rwanda nta perimi ageramo na mpamvu nsigaye mfite imodoka nditwara noneho muri ya mihanda bari nk'icumi ikurikira none se mu rwanda atarekarekarega ati imodoka zatabwa basize ikibazo gihari si byo ntabwo harimo ikibazo gikomeye sinzi impamvu abantu badashaka ko tugira ubwo bumenyi tugira ibyangombwa by'ubwo bumenyi bw'ibanze umuntu yakagombye kuba afite bisa naho ari ukutwima uburenganzira duhabwa ko ino si tugezemo buri muntu agomba kuba afite uburyo agendamo nahoze mbona muzehe bicahaga ajya nyita perezida ariko ku perezida amara kubwirwa ko dushaka akamodoka akamodoka turimo turagashaka ariko urumva kugatwara ni ikindi kibazo gashobora kuzaboneka kakabura umuntu ufite cyangwa kugatwara mu bantu icumi mukorana bakavuga bati reka noneho ugasanga ahubwo birorohereza abantu ngira ngo bahoze babikomoza ngira ngo abadepite n'abasenateri ejo bari bamaze iminsi bari kuzenguruka mu ntara ngira ngo ikibazo bakomeje kugenda babatura ikibazo gihari hari urubyiruko rwinshi uyu munsi rufite impushya zo gutwara ibinyabiziga ziva mu bindi bihugu inkongomani byoroshye ni inkongomani nanjye nahoze ngifite ariko naretse kuyikoresha ubu kuri iki soreze kuyikoresha arajya ubona nyine ukeneye kuba uri ufite ikintu kiri mu nzira zigakwiye kuba ari inzira zikwiye ariko hari ushobora kujya muri iki gihugu akayikorera yagiye muri congo nayikoresha ngira ngo abenshi nyine bagaragaza ko urubyiruko rwinshi rumva ntabwo bakeneye ibintu by'isereri urumva umuntu ahiga perimi imyaka
kandi harimo namahirwe yo kufite permis waho nakazi cyane ariko none se uzukwaro kazi ariko nkungu tuvuge hari akazi ujya gufata akubwira ngo ufite permis muri ntuzagomba kufitemo document yo kufite permis kandi twese ibinyabiziga umujene Kigali uzasanga atazi imodoka ni bake twese usanga imodoka tuziza ariko ninde ufite permis nyarwanda 10%. Ni ikibazo sinzi impamvu polisi ariko ibikora ngira ngo wenda ibi bishaka kwinjizamo amafaranga izabibwire dukore ka contribution duhe nka miliyari ijana na hanyuma igihe abantu twibone za turi ariko ni ikibazo kibana sinzi impamvu abantu twiteza ibibazo tutagombye kuba dufite kuko nubu reka nkubwire urugero n'amafaranga yakwinjira reka kuko perimi bibonye urakora ugenda ugashaka imodoka ugakujya muri banki ufite utumiliyoni tubiri ukaguha dutatu ukaguraga taxi nabyo bisa naho ari ukugira ngo tube abashomeri ubirebye mu yindi nzira kuko ureka nk'uyu rugero mu bataxi mani bantu batwara amataxi mu bati urabizi tujya tuziteka ni bangahe wabonye b'imyaka yacu waba ni umwe wenyine bajya gutuvana ku nteko wa musore umwe gusa nawe rero inshuro zose tumaje kujyamo nawe niwe nzi nanjye ngo kuva nabo niwe nzi w'umusore w'ubutaximani w'imyaka yacu niwe wenyine mu batwara ama kwasiteri ano ma kwasiteri public transport tuzareba imyaka yawe mu batwara ama none ngo mu ma Daihatsu ni abasaza gusa amahoro byose aya mahoro harimo abasore benshi burya abasore benshi ukabonye ahita yirukanka akagira ngo ajye muri cyaho kugira ngo abone menshi ariko muduhire exibe kandi buriya baduhire exibe usanga arake cyangwa batwara bino bikora imihanda n'ibikora imihanda harimo abasore benshi kuko ntabwo kuyibona bigoranye burya ntabwo igorana ubona a cyangwa b ugahita ujya gukorera e aho nyine kugera kuri izo zindi wa b ahubwo iyo a na b nizo zigoranye kugira ngo uyibone ziriya zindi zirihuta harimo ikibazo kandi igihe ntabwo nzajya guta umwanya wanjye niga mora niga ngo provizwayi ndabizi iyo ugeze ku cyapa gikata harimo akarongo ubu bigomba kubanza ni stop y'akanya gato sibyo mu murongo ukata gutya undi ukomeza undi ukata gutya ubwo umenya ko niba utari bukate gutya urava muri uwo muhanda ujye muwukomeza kuri ako kagafureshi feruje ni ibintu byose biba bigaragara sibyo rompuwe wagutanzemo ni koroherezanya izamuka yitwaye nini izamuka imanuka birorohera umuvuduko icyapa kivuga ibiki ibyo si byose biba bikenewe mu muhanda sibyo nta kintu cyatari kiba kirimo ku buryo batugora ku buryo tubona za lisansi ariko kubona ka perimi ngoko ntabwo bishoboka twigira ngo ugane muri Congo umuntu aziza nareze ubundi ko zitwarira aho twica abangaya abangaya wari kurumva ngo tugomba kubereza ku buryo umuhanda none se ugira ngo abafite perimi zo mu manzi ndaba abafite inkongomani n'abafite izisanzwe abakora cyane akisida za hatari ubwo nawe usanga n'abafite izisanzwe ufite inkongomani aba yitwararika batazamfatira mu kibazo bakanantera hejuru ntabwo akisida iterwa no gufite license ngo yo bwoko cyangwa iterwa n'umutimanama wawe inshuro nyinshi cyangwa nyine ikaba akisida nyine ni akisida imodoka iranze gize ikibazo kiri tekiniki hari umugabo umwe duherutse kuganira yahoze ari umukomvayeri mu bihe bya kera urumva abakomvayeri ntabwo bari bazi ko ibintu bizahinduka urumva bahoraga baryumva inkenga ariko umukomvayeri akaba azi taxi ku rwego rwo hejuru kurenza na shoferi ubwo urumva shoferi ashobora kumusigira iminota icumi akaba ayikata ayiparika igira iti biza guhinduka rero bihinduka noneho nta perimi afite urumva ariko no kubona perimi bikaba ikibazo gikomeye cyane kuko urumva nawe inzira aravuga ati natwaye imodoka ndayizi kujya kwirirwa nkora ikizami nkabona umupolisi akamfatisha mu kantu navuga ko katanakwiye akavuga ngo ndayikwimye wanakoze waneshyiye ukabona biramugoye cyane ariko umupolisi mwamwicanye ubusanzwe muri kamere y'abanyarwanda dutinze inzego z'umutekano
n'urwego rw'umutekano ruje kugukosora akubwira ati kata hari polisi n'umwe nka tugahita ukatabyo vamo zero kabari ndabona ukuntu agusohora amavamo pareka uvyo yesi ngira ngo wenda ni ikibazo nakomeje kugenda mbona ariko hari n'ababihuza no kuba polisi system yahisemo yo kugira ngo ubwo buryo abantu bakore ibyo bizami aho baca kugira ngo bakore ibyo bizami naho ni system inaniwe ariko urubyiruko ubundi nkaba nka perezida uhita mvuga nti amezi atatu attendance baguha provisoire cyangwa ugende wiyaminiye ukora ikizamu gitsinde ariko niba udashaka byo kwigora ugomba kwiga amasaha 80 urumva wayarangiza baguhe provisoire wi 80 wayarangiza provisoire n'udutesi urumva ari turimo aho ngaho nta bintu byo kugora abana b'urubyiruko ngo polisi aragwabije nk'uko ataha imodoka wagiye ibintu byose wabikoze imodoka ziri kuza ubungubu nta bintu byo kuvuga ngo zambriyaje ndabikibigira ni hybrid bro ntabwo imodoka yasubira inyuma iyo ukuyeho kuri akiseratera imodoka igumira aho ngaho irahagarara ikintu gukandagiye ubanza ugashyizamo ribanza ikabona kujya inyuma nubwo haba hameze gutya ntishobora irahagarara kereka uwari washyize muri rivansi cyangwa muri leta ariko niba iri muri depar ukaba utarakandagira akiserateri ntabwo iri busubire inyuma irabanza ihagarara bifatiye feri ubwayo nuhindura nukandagira akiserateri izamuke nujya muri leta ofu kose netere nyine imodoka ntabwo amapine aba ari reze ushobora kumanuka nyine nujya muri rivansi niba uri kumanuka ugashaka gutera rivansi ntishobora kumanuka irahagarara ahubwo paka ukandagiye akiserateri isubire inyuma imodoka ziri kuza ntabwo ari ibintu bigoye kuyitwara ni imihanda isigaye ari myiza nta kintu kigoranye ibyapa biri ahantu hose polisi biri ahantu hose za kamera ziba ziri ahantu hose abantu basigaye basobanukiye mu mutwe barize nta mpamvu yo kwimana pe ntayo mbona neza ko mbona abantu bose bava inaha bagenda i Burayi muri Amerika babona ibyangombwa apfa kubona ibyangombwa byabo na perima ahita yibona akanatwara hari n'abavana hano iz'inyamahanga ubwo akaba ari yo atwarira ndamuzi mushiki wacu we ariko urumva ava ahangaha nta perima agira nta cyangombwa na kimwe atazi atanatekereza gukora kuri vuba imodoka aba yaratara yaratanayicaraho bamutwaramo gusa yagerayo kumva ngo mfite imodoka ndatwara twe n'iki gituma se tutatwara harimo ikibazo bebi twabuze ubuvugizi urubyiruko twabuze abatuvuganira kuri icyo kibazo twatinye kuvuga ko polisi ibintu ikora ari amakosa atari byo urumva kwinenga tukabwira ngo no aha muri kurengera twabuze bebi kubera polisi bose iyo uziranye n'umupolisi wenda kukabona byoroshye harimo ako kantu kabuze ko kwikebura muri ibintu turimo ni ibiki abantu ko bakeneye amadurayivingi layisensi sisiteme ikaba itandika ibyo bintu turimo tuzi igihombo turi guteza abanyarwanda ni ibintu ubuyobozi bwacu bw'igihugu muri rusange inzego zose inama y'umutekano w'igihugu yakagombye kwiga ikareba ko harimo ikibazo harimo ikintu cyo kubangamira abanyarwanda bimwe mu bintu bidukururira kutishima nabuze kare buriya amaze iminsi nduka sinzi niba wabibonaga nabuze kare mvuga ko igihe navugiye warekera ubundi muntu nanone akaza undi akavuga ibindi bibazo ko ngerageza ngo mbone wavuga ibibazo gusa ariko nsigaye mbona biruhura abantu twabaye abaganga b'abantu ariko nk'icyo cya periminari naribagiwe no kukivuga mu bibazo bibangamiye urubyiruko mu buryo bukomeye cyane ikibazo cya perimi kiriwe nanjye papa wanjye ari umushoferi ariko uyu munsi birangora nyine ntashobora kuvuga ngo akazi ndakaretse wenda umwana wanjye agakora icyo ni ikintu nari naribagiye kugarukaho urumva ariko kimaze igihe kandi mbizi ko ari ikibazo ariko kubera ibibazo byinshi dufite ni ubwa mbere mvuze ku bintu bya perimi ariko ibintu bya perimi birimo ikibazo polisi yigaye kabisa dani munyuza nta muhoranyi wa mugore rujeni mwese kabera mwese mbahaye zeru
kuri icyo kibazo baye zero kabisa kuko hari abantu benshi babuze akazi babuze imikorere kubera gusa n'abafunze sisiteme yo ku reka nshyireho na fomu babo bose babanzije kuko icyo kibazo cyabaye ikibazo kiramba ahantu tutagikemura abantu bakabona akazi tugashyiramo imbaraga abantu bakiga nka za minedike zagombye gushyiramo incentives nange nibyo navugaga kuki amasomo ya provisoire niba rurusha rwagateganya ntajya mu masomo umuntu yiga umwana akarangiza secondaire iri mu bintu yiga akarangiza secondaire arangizanyije na provisoire agasigara ashaka technical knowledge yo kugira ngo azatware imodoka sibyo wenda akaba aribyo bibarizwa muri polisi ariko ibyo bya za provisoire bikajya tubyigira muri za humanity ngira ngo ahubwo se hari umushuti wanjye yari umumotari yatangiye atwara saa kimwe ariko urumva ntabwo yari yarize azi gusoma noneho kandi azi muto ku rwego rw'ejo nanone umenye ko biraha habamo usibye kuba dutwara imodoka twese habamo abantu babifitemo impano niyo mpamvu hari abajya gutwara muri za fomula wani kugira ngo siriya vitensi wowe wayifatiraho uzabigerageze uzave mu rwanda utazabikorera aho ngaho nta peri mugira imodoka urayikandagira ugatangira kubona imbere hafunze kubera vitensi nyinshi niyo bibaza bo bari muri metero 200 akatakata muto ni impano ba bandi ba moto bikaraga mu kirere biriya ni impano aba bana ba mu magare basiganwa ushobora gusanga uriya mwana usigara mu kigali nta peri magira kandi igare ryararishyushye imodoka akayisiga wumva hano ikibazo gishingiye sibyo ni ukuvuga ngo cyangwa ukaba ukina cycling ariko nta peri nyine cycling niyo mvuga abandi bajya bazaturudirwa harimo ikibazo polisi iratubangamira cyane ariko ukaba nta license agira aya polisi iratubangamira kuri icyo kintu kabisa bashaka uburyo bagikosora niba atanagikosora muzarurebe nabonye n'ubundi kubabwira ngo mukore ibintu mwabikora mutabikora ngo bandeba ntacyo bibabwiye ariko mujye mumenya ko mwatubangamye ubundi sugira amafaranga yo kugura imodoka kubura icyangombwa gute ese ubundi imodoka wayo wabura amafaranga yo kugura gute twirirwa dukora niba igihe tuba twarereye twihiringa imodoka ya miliyoni ebyiri none se winjiza wisevinze ijana umwaka washira ufite imwe na 200 ukajya kuri banki tudore insevingi ijana mu mpindi imwe na 200 nzaba nabahaye umwaka ukagura kesho ka benzi mbere ya lisansi niyo cyane nazi iyo nzira asa nk'ubwo se nirabona ndetse uzaba wayiguze nta lisansi urabona polisi izaba itari yafungura sisiteme yo kwandika izindi peri abiyandikishije bazaba bakirekara mu mutwe ariya mikishije byaranze kandi noneho ikintu kiba kibabaje bafungura sisiteme yo kwandikisha akiyandikisha nk'abantu ijana noneho n'ab'ijana ubu urumva n'igihe cyo kuzakora hakaba hari ubwo ibihe bigenda byigira inyuma ugasanga umuntu amaze nk'amezi umunani yariyandikishije harababura muri dosiye ayo mafaranga kandi polisi ntiyasubiza ugasanga ishyigikire peoples party icyo kintu dushaka ubutegetsi hanyuma izo za perimi abantu birirwa badukangisha ngo ntabwo ngo perimi ngo biragoye ngo ni ukwandika muri sisiteme ngo ukandika mu yindi ngo perimi zajya muzibona perimi tuzajya tuzibaha kabisa upfa kuba wize baguhe perimi utwara imodoka ujye gushaka ubuzima utunga abantu utunga imiryango igihugu giteye imbere urabona se ko bavuga ko ibintu byose ari ubunararibonye kandi ubunararibonye bukura mu kazi ese nk'ubwo tuvuge twari kuvuga ku miyoborere myiza nk'ubwo nko muri kabineti nka minisitiri w'umutekano na minisitiri w'urubyiruko na minisitiri w'imibereho myiza y'abaturage hari iyo ufite umurimo mu nshingano nta minisiteri tugira ifite umurimo mu nshingano ngirango yayindi ngirango ni iy'abakozi ba leta igomba kuba yitwa umurimo wundi muri rusange ni iy'abakozi ariko wenda bijyana no kuba umuntu nyine ari umukozi afite umurimo ni umukozi wa leta n'umurimo afite umurimo buriya iyo bicaye gutya bakarebana bagasanga urubyiruko munsi y'imyaka 35 bafite perimi ni 5% ntabwo biseka izo ubumenyi baba bari kuduha ruguye mwanange karya nk'ubwo ibyo tuzabibwire perezida kagame nabyo niyo uzabikemura ahubwo se mu bayobozi abakorera uruhushya bwo bari bangana barazi barambwira ati babonye akazi muri ntabwo diporomate utagira mu perimi ubuhereza irangamuntu yawe ejo uzaze gufata perimi
uko bikora nuko bikora nabakinye twigiye tukomeza komeza no bitavugirwa utazakora ibyati kuko abantu bizikite shuti zanye najye mukansigire nyine cicike ariko harimo ikibazo kandi ariko ikibazo kwanza ngiye kugikurikirana cyaza peri kicazo tujyagurike maziminsi nayihaye kanya kuruka ari umunsi nzahaguruka ari inzego ndi bugurukane rega ntabwo nzongera kujya nzagurukana abantu kuri ntuzangaha kuri kamera ranjya mu nzego ngo ngurukane ibintu bye dufite mu kuki abantu mutabapere hari harabonamitse irembe izindi sisteme ngo zigenda neza ariko iyo ugeze kuri premier na provisoire iyo ugeze kuri provisoire ari n'ikiye kiba failing aho narimo akagambane harya ubwo ngo eh ubu rero ngo afande dana ziko nzatinya kujya kumureba nzaza aho abantu ushaka uzahita amapingu ufite menshi ngo bazayashyire cyari cyari stress se ngiye ngira ngo ari utuntu tuba tugomba gukosoka tutari ngombwa ibyo byazaperimi murimo abana kwishakira imibereho barize amakaminuza barize amasegonderi umunabagorere iki ni mubaye za perimi tunazabura igishoro abo rero cyangombwa ko buri gishoro kabura cyangombwa kabura ibintu byose ese uba mu gihugu nta butaka nta gishoro nta kazi nta cyangombwa uraho ngo wirwe ufite ikidiplome gutya gusa zemba tero za yego iki cyo muri rayon ya cyangombwa ugira nta butaka nta mugore nta mwana ari iyo ureba nta business nta kazi wenda ushobora no kuvuga afite nta kontra bakwirukana nka mayo wumva ni no kwa ngofero reka nibe na ngofero niba ndo kwa ngofero ko se usoko kureba musigiye ubutaka no wenda kiremera ho tundi ngiye kugabana nase nafata nubwo ntaba najya nkubita bisuka ukaburarangiye imwe numvishe perezida Kagame ngo atayinga ikibazo nuko afite ubutaka bwinshi azaba nyihembwe ihingire ariko naho njye asigaye ari umuhinzi rwamagana ukuntu ibe ari imirima ihinze neza se yarahoze ati wapi ibintu byo kubiga umuntu yarahinze yitabiraho ubutaka bwose ariko kera kigana nacyo mbese nari kucyumva mu kanya nabyo bise ndaseka cyane kandi arikubwiye ejo ndi niba utarakurikiye harimo sitori nyinshi cyane muri iriya jambo ngira ngo umvise ibyo kwaba twagera mu ngo muri kabineti ariko rero perezida ari kuba yahambirira ubusa nabyo tujye tubigarukaho yego yari afite igisirikare ariko biriya ntabwo byari byo ko hambere yavugaga ni ukuri no gufunga ni ukubafunga nza mbahambire guhambira nyine n'ubizi bashyira ahantu kubera ko umuntu afite uburenganzira bwo gutekereza wowe wari kubasobanurira ati no ibi biracamo abantu bice muri ubu buryo erega kuba ufite good intention y'ibintu no gusobanura ibintu bigomba kujyanirana ushako wabibonye kuko abantu bagiye guca mu bice abantu usibye ko burya banafite uburenganzira urumva nk'umuntu wari ufite ikosa rikomeye wari uri muri FPR sibyo ariko twagira umuhungu wari muri MDR we kuba yakora ikintu gica intege FPR si icyaha kuko urumva n'abantu baje babasanga aho bari bari no that's politics wera ikibi ni uko yakora ikintu wenda cyo kwica kiri criminel ariko ikintu cyose yakora cyatuma umwe muri FPR mutabasha gutera imbere wagateza imbere ishyaka rye nta cyaha kirimo buryo sibyo ni politiki ntabwo rero nta cyaha yari yakoze sibyo noneho wowe wari ufite good intention kuko ushaka kunsengera FPR kandi turi muri guverinoma y'ubu iyo good intention ufite igomba kujyana n'ibisobanuro usobanurira abantu aha mbafatiye murashaka kudutandukanya mwebwe mbafatiye mu gatego mwewe wa mugani mwarimo mutugambanira ariko ntabwo bivanyeho ku byo bakoraga bari babyemerewe n'amategeko so I believe kugira ngo tuzagire igihugu cyiza ni ibyo ngibyo niba ufite ikintu tuvugira ngo good intention ujyana na good explanation ndani nacyo kintu hanini twagiye tubura uzarebe n'abandi banyapolitiki benshi umuntu afite good intention yakora ibintu ugasangajemo bad explanation bigakurura ibibazo nyuma noneho usasa ngira ngo ni nacyo kintu sinzi niko nisanze bimeze ahangaha muri politiki yacu hano yambwira ati ujya umpinga viraje urugwiro ukaba ukiri mu rwanda nayinenze
by good intention and good explanation why binenze ibyo bintu sibyo ariko nimbinenga with good intention bad explanation cyangwa good explanation bad intention byose ntago bizaba biri fair so jya gukora ikintu by your intention nziza na explanation byaza ubwo umutima nama wawe ubikoreye bikiza unakora ibisobanuro bizima bikurikira icyo kiza ushaka gukora ngira ngo kandi nabatabikora gutyo ngiye nishyigikira ko abantu twakoroherana waba utabikoze nakugana ariko wambangamiye hanaha n'abadore nyamara wambangamiye sibyo yes ngira ngo ubwo abantu bagomba kubyumva nawe hari umushitanye mukanya twoze tuganira ikongera ngo hari ibintu mba ndimo ngo nese ngo uri mu bizi ariko hari ibintu mba ndimo se bimeze bite bya politike n'ibindi byose se bintu byawe ya politike ni nziza wayikoze neza ntirozongere no kubimbwira nkamubwira ni tewo ko mubona wigeze kuvuga ngo ibi ni ubuzima bwacu nk'uko uzi ikintu kikubamo kikaba mu maraso yawe kikagutemberamo natwe ibi bidutemberamo nawe uziteze kubicikira uranaryama ukaryama ukabirota ukavuga ati hari ikintu navuze ukaza wirukaga mu gitondo ukaza ukakivuga uzi kuriya buriya tewo ntabwo turahura tewo ku mbavu sibye kubona ibiganiro byo kuri ngira ngo abantu bakorera abavuga butumwa bone bajya bavuga umuhamagaro nta hantu wawucikira imana yaguhamagaye ibintu ndimo sabira ni umuhamagaro ni iki ubwo I don't know umuhamagaro ubundi hari ikintu ukora ukavuga uti okay I'm proud but nyine hari ibindi numvaga nakora ariko n'ubu ufite amahirwe yo kubikora ariko kugira ngo ibintu uzabanze usoza urugendo watangiye buryo ujye usoza ibintu watangire ariko ntabwo utangira ibintu wumva bitakurimo ifite impamvu ifite impamvu inganurura yesi ngira ngo reka tuve kuri iyo ngingo ibyo twari dukomejeho byo muri polisi ubwo nabo za polisi ariko bafande munyuza n'abanamoranye ibintu murimo muratwicije ubushomeri nduguzana we warya ngo ntabwo mwe abafande fande rwose twayafunze mwatubabare mukaduha twa perimi tukitera ndasabira urubyiruko bagenzi banjye ngiye ntaye ntikeneye ushaka muzayinyime n'ubundi na za diplome ndi gusubiza ngiye ndayikeneye mukamu shema mukamugenere kabisa mukamu rwose mukansinyire ntabwo nzavuga nzavuga ko sisiteme ari sawa ibintu byose ari ariko harimo ikibazo bagomba gukemura kandi staff nini ku buryo nta nubwo byabatera utwara ukwezi kumwe babihaye umutima ikintu washyizeho umutima ari ikibazo afande munyuza yagihaye umutima we kavuga ngo ngiye kukita ari perezida ubimubwiye ngo munyuza icyo kibazo cya perimi mu kwezi kumwe numve cyakemutse abana bari kubona za perimi yabikora yambwira ukwezi munyuza yabikemura mu cyumweru kimwe ikibura se ni iki ni umutima wo kuba wakemura icyo kibazo nawe ubushobozi bwo kugikemura bwo arabufite ndabizi ubwo ni hantu muzumva nyine abayobozi basinda bakanatwara perezida akaba yatuma imodoka igenda ibyina hakurya ya hakurya amahirwe igira ni uko atari inshoma kandi hari abana benshi bari soba bagutwara bakakugeza aho ugiye neza bagomba kutwima perimi kugira ngo utabone akazi ariko si ubwo niyo logike ndakeka ndi kubabeshyera amahirwe agira ni uko atari inshoma ariko nawe aziyica yesi ngira ngo reka dusoze iyo ngingo tujye ku ngingo ya nyuma twe turi kuganiraho ni ingingo ijyanye n'imiyoborere tumaze iminsi tubona abayobozi benshi bagaragaraho ibintu by'amakosa ariko se ko tuvuga imiyoborere myiza kuyishyira mu bikorwa bikaba ikibazo ubona bipfira he rambwe nari ndi kukubwira tuvuga imiyoborere myiza igihugu gishingiye ku miyoborere myiza ariko tukagira abayobozi babusanya n'imvugo y'imiyoborere myiza baho kugira ngo bakore ibiri mu miyoborere myiza bagakora ibitandukanye niyo mpamvu perezida ajya bakurura amatwi atatwara ati ko bitahagura ibyo ko bitahagura ariko nyine rega nk'ibi tuba tunenga njye maje kubona ko bigira umusaruro mwiza sinzi niba ujya ubibona
nk'ibintu by'abarimo muri Zimbabwe kuva n'Afghanistan ndayizamo wari wabona hene inkuru babivugaho kwiba bajyanye ku mashuri barimo barigisha n'umwari muri yo buri aravuga ati prove wrong ko Zimbabwe tuzi ubwije interview umwarimu muri Zimbabwe tuzajya gushaka umwarimu muri Zimbabwe tumusange ku kigo tuganire ahubwo ibyo nibyo byabarisa ariko urumva nk'ubu bari kuzaza bakirwa baraho biruko bifotora turi mu Rwanda heza kandi baje kwigisha aho zicyabaza aho kwishya cyane buriya buriya rimwe na rimwe yuko zikintu nk'aki nge nsigaye mbifata nk'aho leta ari byo ibintu nkoraho ubu ndaje gusanga atari nange byumva kuko uwo muzimba bwubizi ko yaje ahangana n'ikintu agomba kutuzanaho eh gute se wewe dufite abashomera none mu wagize amahirwe uje kwigisha aca mu gihe twirwaga duhiga akazi eh oya en fait icyo kintu cya kimeze nko gukebura abantu bareke ku uzarebe inama y'abaminisitiri ejo bundi yasohoye umwanzuro niye kubaza kandi narabivuze ko ego imyanzuro y'abaminisitiri igisohoka usibye muri covid hari ikindi gihe wari wabona harimo ibintu biri related ku baturage muri rusange kankajya nsoma nkabona wapi kenshi abari imishinga y'igihugu ibintu utamenya ibyo ari byo ariko ndanabisoma nkarambi uzareba imyanzuro uri gusohoka muri ino minsi haba harimo akanzuro kubona ko ari kari related n'abaturage kaba ka siporo ibigo bifite ibikoresho bya siporo ibibuga n'ibiki bishobora kwifashishwa n'abatuye aho ngaho muri make no gufungurira abantu amastade harimo za kaminuza mu masegonderi sibyo ejo bundi amasaha nubwo ari ibintu byo be discussed wenda abaye abantu hari abavuga ko bashyize amasaha ya kera byari kujya saa mbiri hari abavuga ibyo ntacyo bitwaye ariko hari icyo yakoze kandi koko cyari ikibazo sibyo wabibonaga wamugana utwana tw'imyaka itanu saa kumi n'imwe ku mihanda kubera amabisi atinda mu nzira ntabwo agere ku mashuri ariko ikintu cya transfora cyo tukigaruka icyo twamaze igihe kinini tukivuga kizagera nubwo nakiha abantu bakibonera igisubizo igisubizo kize ariko urumva nk'ibyo umwanzuro waje ukabona ni umwanzuro nyine perfect abo bana bazajya babyuka saa moya babashe gusinzira neza babatunganye babahe breakfast batabirukansa ababyeyi babo babona umwanya wo kubitaho babaza amashuri babibazo abiga za secondaire ababyeyi babo babona umwanya baganirize bimeze bite ikindi kintu cyiza bakoze ko turi mu bihugu bifite kirima nziza ntabwo nta mpamvu yo gutanguranwa n'amasaha buriya isaha zose mu Rwanda wakora yaba nijoro yaba ku manywa aya na saa moya wakiga bikajyamo z'umugoroba mu Rwanda dufite amasaha dufite mu bihugu bifite kondisiyo nziza so icyo rero nicyo kintu abantu bari bakeneye kinshimisha kubona leta nyine hari ibintu abantu batazongera kujya bakina nabyo ntekereza ko ibyo ndimo yari opozisiyo izamutse imeze ko itari ukwatsanya umuriro none byazagera ahantu mu butegetsi bw'abatayi ariko iyo opozisiyo ifashe ubutegetsi twanayoboka burya bikaba ibintu biri normali iyo opozisiyo yafashe ubutegetsi ubwo niri ku butegetsi itazakora neza tukajya ku yindi ubutegetsi ukajya guhinduka mu mahoro nta ntambara nta bibazo uko imyaka izagenda ishira twazagira igihugu cyiza cyane mu bijyanye n'imiyoborere yes ngira ngo nibyo twari turi kuvugaho cyane cyane bijyanye n'iyo miyoborere ndetse n'uburyo nyine tugomba producing your good leadership cyane cyane biturutse ku miyoborere myiza ariko se iyo urebye hari uburyo ubona bwakagiyeho bwo gutegura abayobozi abo tuvuga ko ari abayobozi b'ejo hazaza reka twe turebe kuri generasiyo izaza mu gihe kiri imbere hari uburyo ubona iyo generasiyo ishobora gutegurwamo uyu munsi tukavuga ati turi gutegura abayobozi b'ejo hazaza ariko abayobozi tuzategura bazaba bameze gutya umuyobozi uzaba ukunda igihugu umuyobozi ukorera abaturage nawe akumva ko icyo kintu kiri muri we ibyo bintu kabizamukana kabikurana bikaba muri we ndetse n'ahageze no mu kazi agezemo ibyo bintu akaba ari cyo kintu aho umwanya hari uburyo ubona icyo kintu cyakorwa
tari ukuvuga ngo umuntu araje hari ibindi yari arimo agiye mu nshingano runaka ariko ntazikoze nk'uko byari bikwiye kandi hari aho akwiye kuzikorera erega harimo ibintu bibiri hari ukuba wabonye uwo mwanya hari no kuba nyine wawubonye uwukwiriye ubwo nicyo kibibe kubona umwanya hari no kuba ufite impamvu yatumye ujya muri uwo mwanya rero tuvuge nk'uyu munsi reka nk'urugero very simple example uyu munsi jarife umwanya wabona uwo ariwo wose buri muturage ahita yestimatinga ko nzakora umuturage sibyo wabureba twita yose babyuka abantu bose ari jarike yabaye iki sibyo kuko abantu bakwestimatingamo ko ibyo uwo mutima waguhatiye kuba uri jarike uyu munsi hari ikintu kitagendaga kandi wabonaga muri rusange ku bantu bose kitari kimeze neza ugiye guharanira ariko umuntu araho yicariye kubera ko aziranye na runaka cyangwa runaka ari inshuti ye abonye uwo mwanya sibyo cyangwa yagiye muri iri shyaka kugira ngo azabone uwo mwanya ntabwo ntekereza ko icyo kintu yagiharaniye cyaje nyine by accident niyo mpamvu uzi ngo abayobozi benshi bitwara mu buryo budakwiye abayobozi bagakwiye kuba bitwara naho biba bihashingiye burya inshuro nyinshi ariko iyo iri ibintu wakoze ntekereza ko aba ari ikintu gikomeye cyane posti ya Eric wayibonye nayibonye nayo ndi kubibona ushatse ko byamwe muramukinisha Scovia muramukinisha mwene Scovia ni intumwa ngo ni intumwa ya leta iyi gurupe ntimuzayisenya imipaka sirafunze nahoze mbona asubiza umuntu kuri twita amubwira ngo niba afite pasiporo agende yambuke igoma baragenda pasiporo yasubiza goma ntabwo nanjye mfite pasiporo ntabwo sinakwambuka igoma nshya ni uko nta bushobozi turabona twaye tubaha sho katire vuba katire niboneke nimugoye nari kugendana ngo aba sinzi ukuntu yabonye ibigo za jipe z'umukara za vigo zanditseho katire vuba katire tuvuga ngo muje ariko ntiriya yavugaga mu kiganiro se mu mugenga se urabonera yavuye neza rero ntizabura ndabwira ni katire vuba katire ntuyibona se ko byanditse ngo ngira wayikure yes Scovia ni umunyamakuru ukomeye mbona kuri social media akora cyane ngo bwa mbere mubona namubonye kwa Joseph najyaga mbona hari ibiganiro bagiranaga ngira ngo ni ibyo ngibyo yes ngira ngo wenda erega tugomba kuzubaka igihugu kugira ngo bizashoboke ni uko na Jean-Luc aba mu opozisiyo wa leta ni uwa leta nyine sibyo opozisiyo ariko leta itagira icyo itwara nyine ni opozisiyo ya leta harimo ibintu bibiri kuba opozisiyo y'igihugu no kuba opozisiyo ya leta urumva opozisiyo ya leta ya na opozisiyo y'igihugu gutese ugaba numva ijambo opozi ngo numva ijambo opozi wa leta wabyumva nyine ariko opozayiti ya ariko urumva bitangazo ni rivuga ikimana yanjye none se pariyamenti ijya kwandikira abanyarwanda kandi ni iry'ikinyarwanda rirahari da ya tugiye kujyana n'abadepite mu turere tu itangazo rigenewe abanyamakuru abadepite bagiye gusura uturere twose bagenzura ishyirwa mu bikorwa za gahunda za guverinoma hitabwa ku baturage mu byiciro byihariye ngo harimo akazi ngo harimo akazi uzatangira ryari turambwiye reka ndebe uzatangira ryari ku ya kane ukuza mu cyumweru kuva ku wa cumi na karindwi ugushyingo uyu munsi sha ayayayaya ntabwo nabona kutagira ubushobozi sha wayihera mu kwa cumi n'abiri ariko ntabwo tuzabura aho tuzajyana ahera nko mu kwa cumi n'abiri
gafatamo iyo minsi mishe zafatanye iminsi itatu tujyane n'abadepite sha tujye kumureba uburyo bakurikirana ibikorwa bya guverinoma ni igihe kinini ntabwo bishinga sha iminsi 12 15 Nasanga atandukanye na Pamela. Nayo ku mihanda biranyica. Nde. The Ben na Pamela. Reka dusoze ikiganiro. Yes, ngira ngo reka dusoze ikiganiro cy'uyu munsi. Ngira ngo ibyo twari twagarutse bwa byumvise. Hari byinshi twagiye tuvugaho. Ariko hari n'ibindi biba bihari. Ugahunda tuzagira kunenga. Dose biri tayari nabagore bakomeje kwigaragaza kuri mobile money aha dushimira abagore dushimira abagore bari kwigaragaza wallahi mfite umwenda we oyitwa nde turamushimiye arabizi arahita yimenya ko twakoze ikiganiro ari kumbwira ngo ari gukoresha limitiri karimo ari trying yes yes ubwo reka tubashimire mwese twabanye tunabashimira umusaza wanyu mu biganiro byacu bya buri munsi hari igihe dukora ikiganiro gutya twumva twagiye dutebya tuvugamo ibintu nk'ibyo ngibyo bitandukanye ariko biba bikenewe mu biganiro tuba tugomba gukora n'abantu baba dukurikiye ntago bari amarugo baba bakeneye reka tugomba kujya tunenga tukanaganira bisanzwe reka yo kwirwa tuzaturika imitsi y'agahanga se si ibintu Desire avuze abona imbere ya kamera yabisubiramo ariko yabisubiramo Desire yabivuze kuri Twitter kuri Twitter yabyanditse Desire iki gitekerezo avuze kuri group nzakimubaza mu kiganiro cy'ubutaha ngiye kubisomaho oya Desire ujye ushyigikira ibintu ubishyigikira ubihagazeho ntukagica ku ruhande ibintu byo kutwandikira mu gikari utavuga imbere ya kamera ntabwo ari byo turaba atari fan ubwo rero na mpamvu yo kugira ngo aze kutubwira muri groupe byari bincitse nayo ngiye kubisoma usibye ko n'ubundi ibintu ntago ako tuzakora groupe imwe n'igihugu y'abantu bifuza kugira icyo kintu ntago zo kukireba tuzashyiraho nimero za telefone dukoreye groupe imwe n'igihugu irimo abantu bose bashaka kujya biyumvikana batanga ibitekerezo bakiga undi groupe umwe ya groupe reka tuyaguriye twe kuyigira aya ariko n'ubundi tuzajya dukenera ya management oya guhera uyu munsi nimero turi buze gushyira hano aya cyangwa tuzashaka indi nimero tuzakoresha abavuga ngo iki ku mugaragaro twe introduce ku mugaragaro ko tugiye gutangiza groupe ya WhatsApp y'abantu iwanyu bashyigikiye umwenegihugu cyane ushaka kuyijyaho ajya tubwira ati iyo groupe nshaka kuyijyaho muri comment usige nimero zawe nzatobadinga cyane umuntu wese ajya nyandikira za career link tuyibahe none buri wese ajye yiyumvita uze gukora ibyo bintu okay yo devoir ikiganiro kizajyaho ku wa gatandatu yo devoir uzabe barayanze yego ubwo tuzashaka nimero tuzayikereyaho atari wakajagari cyane yes ubwo reka tubashimire mwese tubifurize kugira umunsi mwiza n'ibihe byiza ibiganiro byacu nakagaruka nawe jean kitumushimire wakoze cyane